ngiye iyi creme ya kumanywa nayo wayikoresha kugira ngo igufashe uruhu rwawe ntirusaze. Ikaze ku Mubyeyi Magazine. Niba uri mushya hano tuguhaye ikaze. Nge Nibahizi Umutesi Lydia. Niba utarakora subscribe iko nonaha kugira ngo tugumane ku Mubyeyi Magazine. Muri aka kanya rero tugiye kurebera hamwe ibintu bibiri. Icya mbere tugiye kurebera hamwe uburyo butatu wateguramo coffee table. Uburyo butatu wateguramo ka gatabwe ko muri salon muri mu ruganiriro. Ikintu cya mbere rero uburyo bwa mbere wateguramo kariya kameza ko mu ruganiriro ushobora kukareka konyine. Nta kintu kiriho nabyo ubuteguye neza nabyo nta kibazo nta kintu uba wishe kugategura nta kintu kiriho nabyo birakorwa. Ikindi kintu cya kabiri rero ukuntu ugomba gutegura akameza ko muri salon mu ruganiriro ushobora gushyiraho ushobora gukoresha agaplato. Kaga plato dukoresha mu gutegura mu guseriva abantu yaba ari ibyo kunywa yaba ari ibyo kurya kandi dukoresha mu buzima bwacu bwa buri munsi. Murabibona yuko ari habaho amasize atandukanye ushobora gukoresha ushaka nta kibazo rwose. Hanyuma rero warangiza ugashyiraho tuvuge niba ufite utubuji ukadushyiraho ugashyiraho utubuji twawe umubare watwo ukadutondeka neza mbese umutako waba ufite wose ubona ushobora kujya kuri ako gaplato ushobora kuwushyiraho nabyo bisa neza biba bisirimutse ya nta kibazo kiba kirimo. Ubundi buryo rero bwa gatatu uko wategura akameza kawe ko mu ruganiriro ushobora gukoresha nanone za buji nakubwiraga ugakoresha n'agaplato k'idongo. Agaplato k'idongo twari twabonye agaplato k'igiti noneho ngo tugiye gukoresha agaplato k'idongo kandi kameneka ukadupangaho neza hanyuma rero by'akarusho ukaba washyiramo akarabo ku ruhande nabyo biba bisa neza biba bisirimutse mbese ubona ko wabyitayeho ko wateguye kandi ko umva wabishyizeho umutima. Nuko rero ubwo ni uburyo butatu wateguraho coffee table yawe ugasanga irasa neza irasirimutse ugasanga muri salon yawe rwose hateye ubwuzu kuhicara kuhareba ukabona birashimishije. Ya ikindi kintu rero cya kabiri twari tugiye kureberaho uyu munsi tugiye kureberaho produit za Mary Kay ushobora gukoresha mu maso yawe ushobora gukoresha ku ruhu rwo mu maso kugira ngo ururinde ibibazo byinshi bikunze kubaho. Twihuse rero turahera kuri iyi ngiyi Mary Kay akaba ari isabune. Ni isabune ya Mary Kay ushobora gukoresha ukaraba mu maso. Kandi by'akarusho izi ngizi zose ngiye kubereka ni ama anti-age arinda uruhu gusaza arinda uruhu kumererwa nabi mbese ugasanga nubwo ukuze nubwo ufite imyaka igenda yiyongera ariko ugasanga uracyasa neza uruhu rwawe rufite itoto. Rero twihuse iyi ngiyi ni isabune ya Mary Kay ushobora gukoresha umva irimo ibintu byinshi cyane ikubiyemo ibintu byinshi cyane ni 4-in-1 harimo isabune icyo nicyo cya mbere hakabamo exfoliate hakabamo utuntu twinshi cyane uretse ze ntibasomere ya irinda urabona umuntu wayikoresha abafite uruhu donc waba ufite uruhu rw'amavuta ufite uruhu rwumagaye waba ufite uruhu kwa kundi dufite impu zitandukanye zo mu maso hose wakoresha afite uruhu rwumye uruhu ruri normal uruhu rw'amavuta yego. Ikindi ni anti-age twari twabibonye nanone twabonye ko ari 4-in-1 imva irasukura iratunganya mbese ikora ibintu byinshi cyane. Ku bindi bisobanuro mwabaza Fanny ukora makeup muri Chique ndabashyiraho nimero hanyuma rero mumuvugishe abayobore uko mwabikoresha ari ibyo n'uruhu rwanyu. Tuvuye ku isabune irimo ibintu byinshi cyane ari 4-in-1 tugiye kuri creme ya nijoro zose ni anti-age. Twe tubonye isabune tubonye na creme ya nijoro dore nayo ukuntu bimeze kacyambereke.
yambiye yego creme ya nijoro nayibonye ya Mary Kay hanyuma rero iyo hari creme ya nijoro haba hari na creme ya kumanywa ngiye iyi creme ya kumanywa nayo wayikoresha kugira ngo igufashe uruhu rwawe ntirusaze imvura gihe uruhu rwawe ruse neza uruhu rwawe rumererwe neza urabona ko uretse no kuvuga ko ari ibintu birinda gusaza ibintu birinda kumererwa kugira ngo birinda uruhu kwangirika ndetse no kwihuta ko gusaza ariko iyi marque ya Mary Kay irazwi cyane ifite n'izindi produit hari ama rouge à lèvres hari ama maquillage hari ama fond de teint n'iki mbese irizewe cyane ku ruhu ku buryo itakwangiriza uruhu hanyuma rero iyi ngiyi yindi ni oil iya makeup remover hari ukuntu twimakiye agasanga hano hejuru hano hasi donc hano hejuru hano hasi gasanga nyine ari ibintu bagiye basigaho bya makiyaje kugira ngo umuntu arebe neza ase neza mbese bijyane n'ingohi na fondoti basizeho iyi ngiyi rero iya makeup remover ya Mary Kay nayo ibigufashamo kugira ngo ikurinde no kugira bya bintu by'iminkanyari urabona ukuntu umuntu aseka ugasanga hano hase hakanyarara cyane iyo rero ukoresha iyi ear remover ukunda gukoresha za makeup iragufasha cyane ikindi hari akandi ga creme ko ku maso iya cream sibyo iyi ngiyi igufasha kwa kurinda gusaza ko mu maso nkuko nababwiraga yamenkanyari za hano urabona hari ibintu tuba twisize hari izo za makeup hari n'iyo myaka tuba tugezemo rero kugira kano ko ku maso nabyo ni byiza kuko aka creme karagufasha kukisiga hanyuma rero ku bindi bisobanuro byimbitse bisobanutse neza mwahamagara Fanny akabasobanurira ndetse mukanamugurira kuko izi produit ni nziza cyane kandi zifasha umuntu kumererwa neza zifasha umuntu gusa neza zifasha umuntu kugenda yumva yifite icyizere kuko mu maso yacu na hantu nk'ingenzi na hantu umuntu agomba kwitaho ku buryo bwihariye rero Fanny akorera muri Chique munsi muri etage ya kabiri no muri etage ya mbere ndabashyiraho nimero mu muhamagare abasobanurire buri wese uko ameze buri wese uko abyifuza Fanny ndamwizeye arabikora kandi neza rero ukeneye nanone no gukoresha makeup ku giciro cyiza serivisi nziza wamuvugisha akabigufashamo duharanire kubaho neza ndetse no kugira ejo hazaza hacu heza tumenya uko tugomba kwitaho ku maso yacu ndetse tunamenya uko tugomba gutegura coffee table zacu abatarakora subscribe muyikore mukore like mukore share hanyuma tugumane ku Mubyeyi Magazine murakoze cyane nawe utaha bye.